Kuri Bwenge Media twabasezeranyije ko ntacyo muzatuburana, nta kwicwa n'irungu hamwe na Bwenge Media. Niyo mpamvu uyu munsi twahisemo kubacira umugani wa Nyangufi na bakuru be. Ni umugani ugizwe n'ibice 7. Tugiye gutangira ku gice cya mbere. Kugira ngo rero uzabashe gukurikirana ibice byose, biragusaba gukora subscribe ndetse ugakanda no kukazogera kugira ngo ujye ubona notification kuri telefone yawe. Kandi turashimira abadushyigikiye, abakoze subscribe, abakomeje kuduha ibitekerezo byabo mu buryo bwo kwagura umuyoboro wacu wa YouTube Bwenge Media. Muri ab'agaciro. Umugabo yari afite umugore maze babyarana abana 7 b'abahungu. Uw'imfura yari mu kigero cy'imyaka 10. Umwuga w'uwo mugabo wari ukwasa inkwi, maze akazigurisha udufaranga avanyemo tukamutungira umuryango. Bari abakene cyane, bagahora bafite umutima uhagaze, kuko batashoboraga kubona ibitunga abo bana uko ari 7, kandi nta n'umwe muri abo bana wari ugejeje igihe cyo kwirwanaho. Icyarushagaho kuba batera agahinda nuko umwana wabo w'umuhererezi yahoraga abateye impungenge, ntagire ikintu kimushishikaza. Uwo mwana rero yari yaravutse ari mugufi cyane, ku buryo yareshyaga n'urutoki rw'igikumwe. Ariko uwo mwana bari baramwishe mu mutwe. Ikibaye cyose kibi bavuga ko gikozwe nawe muri urwo rugo, kikaba ari we cyitirirwa. Nyamara ariko yarushaga bagenzi be ubwenge ndetse n'ubwitonzi ndetse no guteganya. Ntiyarashamadutse, yavugaga make ariko akumva menshi. Bukeye amapfa aratera, inzara irabiyogoza rwose muri icyo gihugu. Murumva namwe umuntu wari ufite abana 7, ntibyari byoroshye kubabonera ikibatunga bose. Nuko umugabo yigira inama ati, aba bana rero ndashaka kuzajya kubata, nkazajya kubata muri rya shyamba nasamiye. Nuko mu gicuku umugabo ajya urwara umugore, ati, mugore rero wanjye, sinshaka kubona aba bana bampfira mu maso, bityo rero nungutse inama. Aba bana ndashaka ko tuzajya kubata muri rya shyamba, bazagende baribwe n'inyamaswa, aho kugira ngo aba bana nzababone bampfira mu maso. Ubwo ariko abana bari baryamye kare. Umugabo abwira umugore ati, bizanatworohera cyane, ati, kuko tuzajyana nabo, noneho ducunge bari kukwambira inkwi, duhindukire batatubona. Ntimuyobewe rero namwe impuhwe z'ababyeyi. Umugore yamaze kumva iyo nama y'umugabo, aramubwira ati, ariko nta n'isoni ugira? Ubwo ayo magambo ni wowe waturutsemo cyangwa hari uwakuroze? Nta n'isoni biguteye? Ubwo se ni wowe bahambe babona? Nyaboneka nyamuneka. Umugabo aho kugira ngo yumve inama umugabo we yamugiriye, atangira kumutwama avuga ati, umva nawe ubwenge bw'abagore, ubwo se abo bana tuzabatungisha iki? Ndetse byuka witegure, byuka witegure nawe, kuko turajyana. Singiye kuzabona abana banjye bapfa urw'agashinyaguro mbareba. Umugabo kumvisha umugore ko icyo gikorwa bagomba kugikora, ko badashobora kubona icyatunga abo bana, ariko biba by'ubusa. Umugore yari umutindi nyakujya, ariko umutima we wa kibyeyi ntutume yemera kwijugunyira abana. Umugore akomeza kwiyumvira, atekereza ukuntu inzara izamwicira abana mu maso, atekereza agahinda bizamutera kubona abana bicwa n'inzara mu maso ye. Nuko ajya kuryama, ariko amarira amuzenga mu maso. Ubwo ariko Nyangufi ibyo ababyeyi be barimo baganira byose yarabyumvaga, kuko we ntiyari yasinziriye. Umwana uzi ubwenge rero butangaje
kandi ntiyagiraga ikintu na kimwe kimutera ubwoba. Yamaze kumva ibyo ababyeyi baganira, yari ari ku buriri bwe, ibyo se avugana na nyina byose yari yabyumvise. Abyuka buhoro, maze ajya munsi y'intebe se yakundaga kwicaramo kugira ngo ashobore kumva ibyo bavuga byose, ariko ntiyarushya agoheka, ahubwo aranatekereza uko azagenza kugira ngo we na bakuru be bazashobore kwikura muri iryo shyamba. Mu museso wa Karabyuka ajya ku nkombe z'umugezi wari hafi y'iwabo, ahatoragura utubuye twera, atuzuza udufuka twe, maze agaruka imuhira. Ntibyatinze buba burakeye neza, ko wa mugabo abyutsa umugore we n'abana, ariko akaba yanogeje inama yo kubabwira ko noneho bari bumuherekeze bakajyana kumutwaza inkwi mu ishyamba. Nuko arabyuka, nabo barabyuka, arababwira ati, uyu munsi muramperekeza na nyoko kugira ngo mutwaze inkwi. Umuntu arazana izo ashoboye, hanyuma tuzishyire hamwe maze tuzigurishe tubone amafaranga. Noneho ahari yaba menshi tukayahahisha ibidutunga nibura icyumweru. Abana babyumvise bishimira kujya kureba aho hantu se ajya gutashya. Aho hantu hakure bari kumwe n'ababyeyi babo, nuko baherako baboneza iy'ishyamba, ariko Nyangufi yirinda kugira icyo abwira bakuru be mu byo yari yumvise.